Ubwo se sha uruguyemo rero? Oya, nta kibazo, ariko nari Aguye mu biki? Hariho ubunyereri, araguye, aguye mu biki? Ahubwo se bw'amateka mwagarituye uyu ya ndacu yazanye? Se amateka muracyakoresha ibintu by'amateka? Rega ko yandamutibikanye wayishizeho. Nari nzi ko basigaye babyororera amatungo. Oya, ibyo ubwo ni utuboga tw'inasha. Ibyo mbiheruka kera buriya tukiri abana. Ahubwo se woba umbaye na bitanu ngakwakira? Unyakira? Ndakuzi. Ubwo se ushaka kunyakira mu yanjye? Oya sha, oh. Nta mafaranga nagendanye kuko hari ibyo nari nshaka kuyakoresha. Ibi agomba amafaranga nabwo mu buhe bwoko? Aya se? Aya bayita amadolari, wowe ntabwo wayamenya. Akira ubufasha aya ngaya, nta kibazo, wowe Dore turacyari. Habera umubosi, uri kumva? Hano ntihabera umubosi. Enda ihangane ujya kureba uko udabanganye, urebe utuntu tuzana, ihute se. Ye sha, oh, ni sawa sha. Nari nkukumbuye rero, navuze ati muzehe ntabwo yambaniye nabi, reka nze musure. Ariko nibajije impamvu turi gufata agacupa. Oya, bareka bakazana. None urabona rero naha urabona urutoke rwanje. Oya, ahubwo iyi sambu yawe nayishimiye pe. Nayishimiye, ni nziza. Ndabona n'agakobwa kawe karabaye akanyogwe. Wakegera hino mbese, egera hano. Ndaco natwovugana vugana ukandindira wese. Uragurisha umwana wawe koko? Ese arakubwira ngo agiye kukugurisha? Arega mfite None amafaranga. muravugana, muvugana ibiki? Sha ndaco. Oh, nyine uze nari ndi kukubwira hari business nshaka ko dukorana njye nawe, nkakubwira umwe mu bakire, ya yindi dusanzwe dukorana tu. Imeze ute? Bo buriya wangurishije hariya muri Busuri. Urabona ko hareraga. Harera cyane. Na rwa rutoke. Nyine niyo mpamvu nanjye nkwishimira, nkumva nakugurira icupa. Mba agandi mafaranga. Bo none se hano isambu yawe ingana gute? Kari nini. Iyi nzu yo nayo ni iyawe? Sha urabona ni hano hose. Sha. Igarukiye he? Oh, ariko nabonye ufite amadilari. Amadolari ikibazo Sha, ntabwo ari amadolari ahubwo njyewe Imana ishimwe kuba nampagusanze, n'ubundi nari Sha. mfite gahunda. Ngwino ngwereke imbago sha. Nicyo nkukundira rega muzehe. Ngwino hano. Ni uko utajya wijena. Oya.